Mwana wanjye rero, kariya gahungu. Akahe, muzehe? Ngakari kariya kambaye agakote no hanze. Hehe? Oho, ntabwo ubizi? Ntabwo. Ni uwo kwa Tuvuduke runaka. Ntabwo umuzi, ntabwo umuzi. Ni uwacu se? Ego. Ni uwacu se? Nuwa. Ntabyo nzi. Nuko. Ko ntabizi. Nuko babimbwiye, niko bimeze, ntabwo twamwibagirwa. None tuzamugira ute ko batazi mama atamuvuze ko namuzi? Ntabwo nyoko yabivuze? Ntabwo yabivuze. Yarabivuze. Wakuze abihakana, ni amaraso ya so. Na we oya, ibi birantunguye ndika ngo ni uwahe? Oya, ntabyashoboka, ntago ko tudasa. Ari hehe wa musore? Muraho, muraho yemwe abahano, muraho. Uraho ye? Yego. Umeze utera? Ni sawa, komera. Mera cyane. Mwari muraho? Ndi hano nyine. Uri kumbona? Ndi hano. Komera. Ndakomeye. None ko naje kureba mushiki wanjye. Wahe? Aha ngaha. Aha so cyangwa wayo? Inzira ni magendu. Mama, niyo ko nakuzi mu izi nzira. Ntago nkuzi. Naje kureba musaza wanje. Musaza wawe si we? Wa hano. Urasaraga cyangwa ntabwo uri muzima? Ndi muzima rwose. Shaka musaza wawe, kandi nawe ndi kubona uri umuhungu. Uri gushaka musaza wawe? Oya. Nashakaga mushiki wanjye. Neza ko uri kuvugishwa. Uri kuvugishwa. Iriya rero urareba nyine, iyo umuntu ubwoba bwajemo. Ufite ubwoba noneho cyangwa wahoze uri kutwiba? Uyu urabona nyine nje mba naraye hanze. Noneho waraye none? Naraye hanze. None Nuko. nyine nari nje ngo mugire. Tugire ute? Rasa ku ntego ibyo ushaka kuvuga. Naraye hanze nyine, byabaye ngombwa ko nza bwije. Uvuye he? Nari mvuye ijya ruguru. Urareba mama. Nuko sindamuzi, vuga uvuye aho, vuga urangize. Urabona mama yabaye indaya nyine. Nawe uba indaya? Oya. Ni none? Mama yabaye indaya, noneho maze kuba indaya, none ubwo nyine nazana n'abagabo mu rugo, akaza, nuko maze ubwo nuko nyine. Ubwo ni wowe vuga, ni iki kiri kukugenza? Nicyo nshaka kumenya, ni iki kiri kukugenza? Ikingenza nyine, nawe nyine uri kukibona. Ndi kubona uri umuntu muremure. None ibindi aho uturutsemo? Reka nkubwize ukuri rero, ikingenza. Vumvura kuri kwa vumvura. Nk'uko nakubwiye nyine, urabona mama yabaye indaya, none nari ndi kugira nyine tugere tuze tubane. Yego da. Mbana nawe cyangwa ndumviranye? Oya, ntabwo wumviranye rwose ibyo nkubwira. Cyangwa ndi kurota? Oya, ntabwo urota. None turabana mu ruhe rwego? Nyine urabona mama yabaye indaya, kandi nanjye nkaba ndi uwaha ngaha nyine. Ahangaha wibeshe. Ah, nyine nkaba Wakuze turi abana nkaba bato. ndi wa muntu ndi uwo hanze. Uri ikinyendaro? Genda nibyo binyendaro byawe rero, genda nibyo. Oya, na ahangaha ntabwo ari iwanyu. Oya. Caho. Oya ariko. Oya iki se? Oya. Ntabwo mbana Yemwe n'umuntu mwine. w'ikinyendaro. Twe data dufite we. Oya. Navukanye n'abana Muri batatu. gufi. Navukanye n'abana Oya. batatu, wowe nawe urimo. Murafite abana ba? Yemwe muri gufi. Oya nyine. Nyine. Ntabwo nkuzi, ntabwo nkuzi. Yemwe mwiriwe. Mwiriwe yemwe, muri gupfa iki bana banjye? Muri gupfa ibiki? Oye, Ko muri gutongana? Ntabwo turi gutongana nyine, usanga ndi kumusuhuza. Kandi mbibona. Oya, nyine uyu aturutse iyi. Ubwo nyine yari ari kumbwira ngo yaraye inyuma y'inzu. None ngaraje ngo tu. Ubwo si aje akubwira ngo iki? Aje arasuhuza nyine. Njye rero kubera ko aje agasuhuza nkaba ntanamuzi, ubwo nyine mise ni usanze turi Uyu mwana si ntabwo muzi? Muzi wese. Ntuzi ko avuka kuri so? Ntibaze ko nta muntu wamunyeretse. Ko rero nk'abaturanyi bikubwiye mwana wanje, uyu reba kano gashusho, reba mundebere. Ntabwo dusa ariko. Murasa, ni uwanyu. Reba, si ukubona ngewe aka kayumbu kanjye? Ni ukuri. Ukubona nsa n'uyu? Ni ukuri umukobwa mwana wa uyibona. Reba ukuntu iyo yageze. None. None ko iwacu twese tuhavutse. Kandi yasaga naswo. Uyu si Indi oya, data ndamuzi. Indi byara mweru na muhima, uyu mwana ndamwera ko ari uwo hano. Ntago ari uwa hano. Ndabivuze. Yewe ntago, none ko data yarinze gupfa na mama akarinda gupfa, ko batabivuze ko ari uwa hano? Bo niba baraguhishe rero, umwana aritaruye. Nasubire kwa nyina. Nyina he? Okay muzehe, reka tubyoroshye nyine, nuko narindi hano njyenyine, reka mwakire, ariko nyine Mwake do n'amaraso yashwa. Ni karibu. Icara, icara ku gatebe. Muzehe, urakoze. Oh, icara mwana wa ntore kureba ndashaka. Ariko sha umenye mushiki wawe urabe igisambo tuzakwereka hano mu mudugudu. Yego. Nibwo. None si wowe nyoko avuga, nyoko ni uwahe, uturutse mu kahe gace nyine, ko ntari nkuzi muri izi karitsiye? Nyine papa, mama yabaye indaya, ariko nyine papa yazaga kumusura iyo hirya mu Rwagisisiro. Akakubwira ngo isiko ngo ni uwahe? Ngo papa. Papa nyine yarazaga ngo akaza kumusura rimwe na rimwe. Ubwo Nyoko we akongera akakubwira ngo akagenda. Ise ni uwahano? Isiko. Ngo papa ngo ni uwa hano. None nawe urayoboje uje hano? Yego da. Mva rero, ndakwakiye, ariko nta nkundaga umwana w'ikirara. Oh. Nje ntago ndi ikirara. Dore n'uyu musaza ari hano. Ingorata se w'umwana umubwirwa na nyina. Oh. Rero uyu musaza ni muturanyi wanje, ukazamwubaha. Dore niwe tubanaga aha, akaza no kunsura. Ingo. Rero ni karibu mu rugo. Turahingaga, nta kandi kazi tugiraga, ni ako guhinga no kwahira. Ntabwo tugiraga amafaranga. Umukwikirira isuka. Ejo ndayigura.